Ha, based on true story, njye banyita umukozi, mutuze mbakuri. Imana yabakubitiye yakoze iminyongera imigisha maze badoda iminwa. Nifurijwe byinshi cyane byari gutuma nzima, gusa ubwo ndi muzima Mana ndagushima. Mu kwezi kwa karindwi njye na genge zaburaga umwe, badutambitse amadoshi zenga ishene tuyirye, gutumara imyaka 5 maze tuyikurure. Imana idakora nk'abantu niyo yahagobotse, iyo tutakugira ramazani tuba turihe. Respect my bro, Imana izagukubire. Wabigiyemo nk'ibyo ugira ngo tubitaruke, abadusebiye agasheni disi bamwe muri bo basubiye mu rugo. Twashyizweho umugayo maze badukiniraho, baratuvuga time yabidushiriraho, baduhabaga bikaze badutaramiraho, twe twanze shiti z'ubufu niwaza utunyaho. Okay, reka mvuge naka inaho ubucuti nabonye bugura uruveni, ubwo batwari dufite mbariza viseni. Akabazo k'amafuti mubo twitaga inshuti, ntwaro zakira imbuzi zigendanye n'imini. Ko twari genge ribigize ibibyo byaje ari ibiki, badushatse kuva kera ariko ubu ndibaza tubatera amashyari bakagerekaho na lost. Ese genge yacu niyo yatumye bajye mu bihombo. Reka mvuge naka ikibyimbye kimene kutaranzi karusaduke, icyakozwe cyarakozwe kitakozwe giparike. Mbwiza ukuri karashika ishatse konjyamo, yansigiye ibikomere n'inguma mu mutima, yambabaje bikomeye ntabwo nzi ko nzakira. Yaratashye maze umushahara dutamugasima, dukomeza dukora abandi bajya kwa nyina. Umva naka none si washatswe n'ubyiruye ufite inkuru, icira nzigutere nawe uri umuntu mukuru. Yacenye ngana nyina kubera iby'ubuzima, byashobeye benshi nta muntu utarabimenye. None zahene ko zari zikeneye pusi, aho ziyiboneye zigambaniye inshuti. Diru barakinanye kandi barakoranye, babigize fighting ngo baduteye ahuzo, bibagiwe yuko inkware y'inyabugingo itura mw'itongo ry'uwayihigaga. Ubu tuba turi hehe, ubu tuba turi hehe. Wa musana ukunda kudutama ibishishwa, twakoranye songe maze akandya bwihishwa. Ko nabonye kubitirwa mu mbara ziri cupa, imbere ni heza njyewe ntabyinda y'umujinya. Ubundi songa than before, kubaga niyo defo. Ariko sinabura no gushimira umuntu wese twabaye neza this year. My family, my love, my guys, let's go. Big shout out to you, yeah.